mwekaze na none kuri Bounce Drive TV. Wino amwanya mwiza mumenyereye tubageze igano bitandukanye. Kumwe nange dohote uwimuhe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kwana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Tugiye kwera hamwe ibintu 9 ugomba kwirinda niba ushaka kongera amafaranga yawe. Aya mafaranga agiye kugenda yiyongera ubireba kandi vuba, ariko ibi bintu 9 nubyirengagiza. Amafaranga ufite azayagenda agabanuka ubireba. Bijya bibabaza kenshi ukabona umuntu mu rugero nakafite amafaranga mu kindi gihe aragiye. Niyo mpamvu uzumva abantu bamwe bavuga ngo bafite inyatsi. Ntabwo nizera iby'inyatsi, ahubwo nizera ko hari amakosa umuntu akora mu bijyanye n'amafaranga bigatuma amafaranga ye ayoyoka. Ishobora kuba ari ikosa ry'abantu bakuzengutse batuma agenda, cyangwa se nawe ubwawe ukabigira mu ruhare ukayaya. Rero nshuti zanjye, ibi bintu ni ibintu by'ingenzi kandi ni ibintu by'umumaro. Niba uzi neza kufite imbaraga zo kubona amafaranga, buri ufite n'ubushobozi bwo kuyongera. Nkuko ufite imbaraga zo kuba watuma asubira hasi akagwa hasi. Rero ni byiza twabonye neza yuko amafaranga ari umusingi w'ibintu byose. Udafite amafaranga nta kintu ubasha gukora. Uzabicunge amafaranga ahari hose aravuga. Ufite amafaranga yubahwe kubera yuko amafaranga abasha kukugeza ku bintu bitangaje byinshi. Rero wowe ufite amafaranga yawe, niba witeguye, niba wifuza, niba ushaka ko amafaranga yahora yiyongera, umva iki cyigisho. Ikintu cya mbere rero, uramenye mu buzima bwawe bwose ntuzibagirwe kuzigama. Buriya gukoresha amafaranga yose wabonye ukayamara ni ikosa rikomeye cyane. Mu gihe gitoya ubasha kuryicuza. Rero fata akamenyero ko gusiga amafaranga make kandi amafaranga atakubera umutwaro. Amafaranga make ariyo yose, ku mafaranga yose winjije, amafaranga yose wabonye, nibura mbere yo kugira ibyo upanga banza ukureho amafaranga yo kuzigama makeya. Hari abantu benshi bajya batanga ubuhamya yuko bageze kure bitewe n'udufaranga duke bazigamaga. Hari umuntu niyeze nakumva ngo yazigamaga amafaranga 200 mu gihumbi yabonaga. Uko abonye inote y'igihumbi akazigama 200 agakoresha asigaye gutyo yabona 5 agasagura 500 cyangwa se agasagura 1000 akakizigama. Rero ni ngombwa yuko ugomba kugira umwuka wo kuzigama. Iyo mvuze kuzigama ni ukuvuga ngo ni amafaranga make yashoboka atakubereye umutwaro. Kuri icyo unayakuye ku mubare wayo ufite atabaru atagira ikintu yangiza, atagira ikintu ahungabanya. Rero ibyo biba bigufasha kwiga kubaho amafaranga ari munsi ya uyo ubona. Rero iga kuzigama, kandi kuzigama ni ibintu byiza mu gihe kirambye amafaranga wazigamye abasha gukora ikintu gihambaye. Gira umuco, gira umwuka wo kuzigama. Gusiga amafaranga makeya kuyo wabonye buri gihe nunayarebeho nunayakoreho. Ikindi kintu cya kabiri, ibi bintu nabyo ni ingenzi. Kudashora amafaranga ni ikibazo. Abantu benshi bafite amafaranga bayabika muri banki, kandi nyamara buriya kubika amafaranga muri banki ni igihombo. Hari amafaranga menshi ushobora kuba ufite muri banki abasha kuba yashorwa kugira ngo abashe kuzana ayandi. Rero ni ngombwa yuko wiga bya bindi nababwiye muri video itambutse. Mu gitondo ugomba kubyuka ugashaka ibintu bituma ubasha kwiga ibintu bigendanye n'amafaranga ukabyiga. Rero ni ngombwa ko witoza gushora amafaranga. Buriya rero kwanga gushora amafaranga kubera ubwoba cyangwa kuba utabizi bikubuza amahirwe y'igihe kirambye. Rero ugomba kutangira kwiga uburyo kibashora amafaranga, kandi biba byiza iyo ushora amafaranga ku bintu uzi, ibintu ukunda, ibintu wumva. Rero ibi biragaruka kuri cya kintu cyo gusoma. Soma ibitabo, shaka abajyanama ku bitabo, baba bahari mu bitabo, barahari kuri internete, baraboneka. Umenye ukuntu ushora amafaranga yawe
kugira ngo yikube aho kugira ngo yabike muri banki hari ya banki ya cruzi yazunguza we nta kintu irimo kukungura mugomba kugira ubwenge kuzigama ni byiza ariko kukomeza uzigama amafaranga utayashora nabyo biragukenesha rero kugira ngo amafaranga yawe yikube nuko ufata aya amafaranga ugende uzigama yamara kugwiraho kareba ikintu yashoramo gitoya bijyanye n'amafaranga ufite by'umwari ku rubyiruko nirwo ndimo kubwira yino bintu abantu mu kibyiruka mu gifite imyaka mike ya rwose murimo mugenda mwiga ukuntu mubasha kwiteza imbere irisoma murarikeneye rero mugomba kwiga ibi bintu ikintu cya gatatu nanone uramenye ugomba kwigomwa ibintu byo gusohora amafaranga menshi utateguye biragukenesha bigushyira ahantu habi ujyibona nk'umuntu ageze nk'hariya ku muhanda yabona nk'ikintu gihise hariya akabara kiguze wakwinjira muri supermarket ufite ibintu bagiye kugura wabona ibindi bintu rwose kubera yuko wumva bikunze ukabura biguze ibintu biragukenesha abagore n'abakobwa bakunda gukora ibi bintu bakunda kugura ibintu bitari muri gahunda niba wasohotse uvuze ndagiye nari gahunda kugura ufite nta mpamvu yo kugura ibintu wenda byo mu nzira ariko nugenda ukajya uguragura ibintu byinshi uzashiduka ubwo muri wa mutego wo kujya ugura ibintu bidafite umumaro utanakeneye none iyo kizagere ugurisha ibintu ukeneye kugira ngo ubuzima bukomeze rero rwanya rwanya sohora amafaranga wapangiye rwanya ikigeragezo cyo kuguragura ugura ibintu utapanze ikindi gikurikiho cya kane rero uramenye irindi myenda myinshi hari abantu bagira impano bakunda gusaba imyenda umwenda uwo ari wo wose ugira igiciro igiciro cya mbere cy'umwenda ni uko igihe cyose uhora mu myenda birakunanira kwishyura imyenda rero itondere imyenda usaba ugomba gusaba umwenda wamaze kubona noneho ni inyungu zayo uko ingana ari abantu baba bakunda kujya gutya bakavuga ngo bagiye gusaba imyenda kubera ko basanze ko umuntu baha umwenda rwose ari ibintu byoroshye banki ikakwinyinga ngo ino tuguha umwenda ni ibintu byoroshye ndetse hari n'abantu batanga imyenda rwose n'ingwate ari nto cyane ari kukirengagiza neza ko ntabwo barimo kugushishikariza umwenda kubera ko bagukunze ahubwo nuko bakurikiye inyungu ziri ya myenda baguhaye bakaguha rero to iri hejuru cyane interest rate iri hejuru cyane noneho kuzishyura ya mafaranga bikazakunanira rero iyo bikunaniye se babigenza bate baze bagateza ibyawe byose n'ibindi byose ufite bakabiteza iyi rero gusaba imyenda myinshi nujya gusaba umwenda banzurebe inyungu barimo kuguca kuko nubibara neza barakubwira bati tuguhaye umwenda umwaka uzishyura mu myaka 5 cyangwa se 10 wajya kureba ugasanga inyungu zavamo zirenze kure rwose ayo baguhaye rero nago urimo kunguka urimo kungura banki rero mwitonde ibintu byo gusaba imyenda abantu benshi bakunda gusaba imyenda ni ibintu bikenesha abantu abantu benshi uyu munsi batindagajwe batindahajwe n'imyenda basaba kandi umuntu usaba imyenda kenshi muzabicunga ahora mu myenda nta na rimwe azaba afite ubushobozi bwo kuba yakora ibintu ku mafaranga yiwe imyenda ni myiza ariko iyo utitonze umwenda uragukenesha kuko abantu benshi babatereza icyamunara n'ibindi bakoze cyane bakoreye mbere bitari mu myenda bikaba ngombwa yuko babiteza kugira ngo babashe kwishyura ya za nyungu za banki rero mwitondere iki kintu rubyiruka murimo kubyiruka uyu munsi uramenye itondere imyenda imyenda irakenesha mutangiye mwitoze kuzigama mutangiye mwitoze gushora mu byo mwazigamye kandi mwitoze kugabanya amafaranga musohora nimukajya mugura ibintu bidafite gahunda gatanu ikintu cyakindi ugomba kwiga ni ugukora bije bituma ukontrola amafaranga usohora iyo uzi amafaranga ubona hava ukamenya naho ajya bituma utagira ibibazo byinshi rero umenya amafaranga yawe ajya atari ngombwa ukayareka ukareka ntasoke uza amafaranga yawe ava ukontrola aho ajya ugakora lise z'aho amafaranga yavuye ugakora lise z'aho amafaranga yagiye rero ukazajya ukontrola amafaranga ye rero amafaranga yawe yose ukayakurikira ukamenya amafaranga yawe ajya niba ajya mu bintu bidafite umumaro bidashinga ukabikuraho yari ibyo bintu mu bihe agaciro kiri gikurikiho nanone ugomba iki kintu niba utagikora
uri mu nzira akaga ugomba kwiga ibijyanye n'amafaranga ugomba kwiga uko bakora bije ugomba kwiga uko bakora bashora imari ugomba kwiga uko bazigama kandi bifite inyungu ugomba kwiga uko bakora plani ugomba kwiga ndetse neza bukuru kera utagishora akazi ukamenya wapangira nyine ni ngombwa ko wiga ibi bintu bikurinda amakosa yo kutagera ku ntego y'ubuzima rero education financiere ni ngombwa financial education ni ngombwa ubasha kubyigira ku bitabo muri za social media zose ama seminars byinshi rwose ubasha kujya kandi ukabyiga bikagenda neza ni ngombwa kwiga bijyanye n'amafaranga uyu munsi abantu biga ibintu byose ariko ikintu batiga ni amafaranga biga gucunga amafaranga y'abandi ariko ntago bajya biga gucunga amafaranga yabo ntibajya biga no kubyaza umusaruro amafaranga yabo kugira ngo babashe kuyakuba abe menshi igikurikiho cya karindwi ngombwa yuko ukurikira amafaranga yawe ukamenya ahantu amafaranga yose yawe ajya nanone ugomba kumenya amafaranga ahantu ava kandi ugakora kuriyo ki amafaranga ava ahantu hatandukanye nabwo ari byiza kufita akantu kamwe kavaho amafaranga iyo ushaka kugera kure ugomba kwiga ko amafaranga ashobora kuva ahantu henshi hatandukanye gufasha kugera ku nsinzi bitakugoye hari umushahara kubona amafaranga akayakura mu mushahara andi akava ku bintu ku bworozi ndakava ku buhinzi andi mafaranga akava ku bintu wenda se niba ari umuntu ushobora kwandika akandika akabona amafaranga undi niba ashobora kukuririmba akava mu ndirimbo ibintu byinshi bitandukanye menya yuko yuzi uyufite ahantu henshi amafaranga ava nago bikugora no kuyasohora ukamenya kuyakurikira ukayikontrolaho amafaranga ajya ibyo bintu biragufasha cyane iki ni gikurikiho cya munani rero ni ikibazo kutamenya aho amafaranga ajya nongeye mbisubire mu ngoma gukontrola amafaranga ugafata icyemezo cyo gusohora amafaranga wabitekerejeho ukamenya iby'ingenzi akaba ari byo ukora ibitari ingenzi bisohora amafaranga ukabireka icyanyuma rero noneho rero ugomba kwirinda kubaho amafaranga arenze ayo winjiza ikintu cyose cyatuma ufata imyenda ni ikibazo biguha stress nyinshi igutera indwara bigutera indwara yo kutanyurwa kandi bituma ugira ufata imyanzuro idakwiye ni ngombwa rero yuko wiga kubaho ubuzima ushoboye nyine kubaho amafaranga arenze ayo winjiza biragora ni ngombwa rero iyo mvuze ngo kubaho amafaranga arenze ayo winjiza ni ukuvuga ngo hari amafaranga ubona ukajya no kuguza rero niba uba ugira amafaranga ukanaguza ibi bintu biragukenesha n'inshuti zanjye kwinda biruta kwivuza uramenye irinde kubaho amafaranga arenze ayo winjiza uramenye menya aho amafaranga yawe ajya uyakontrole iga kubona amafaranga ava mu bintu byinshi bitandukanye iga ibijyanye n'amafaranga iga uburyo cyo uzajya ukora bije y'ibintu byose uzakora muri uko kwezi irinde gufata imyenda myinshi kuko nayo irakenesha irinde gusohora amafaranga utateganyije iga uburyo cyo ubasha gushora imari kandi wige kuzigama amafaranga atakubera umutwaro ariyo uzakoresha mu kujya gushora mu bindi bintu bito bitoya bitewe nayo winjiza n'inshuti zanjye kwinda biruta kwivuza ese iki kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze yakira muri comments niyo mushya kwica no kora like subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe ibyiciro kwana namwe mwari kumwe nanjye dohote wimuwe naho ubutaha muri video ikurikira bye bye.